ubu noneho byanze pe ura muri biro ubwira ngo kubona narakaye ntameze neza nkavuga umva birandenze n'amavu na usabye umwanya kugira ngo nze tugane gusa ni ikibazo cy'umugabo n'ubundi nk'ibisanzwe urabiswa nigeze kubikubwira ko umugabo tutameranye neza umunsi ishize nigeze kumubwira turwisekera bisanzwe tumaze kurya ndabwira nti se ko ntajya mbona abantu b'abagabo n'inshuti zabo cyangwa abasore badusura hano kuva dukora ubukwerende iki ntajya mbona inshuti zabo yaramvudukanye nyoberwa noneho ibintu bibaye undi mugabo se ndi kukubwira umugabo nyine Frank ubwo nari mubajije abagabo b'inshuti be aratagira arasomera ngo ubwo ngo wampaze ngo urashaka kunca inyuma ibintu byinshi cyane noneho ndumva ndavuga reka nzakwegere mubaze mbwire ura rero reka mbwire abagabo nyine bagira karakteri iyo ufuhira umuntu ntikumere ugomba sinzi tu njye uzi inama nakugira ntago ndi buyikugira ubu nonaha ugomba ariko iyo serivisi unsabye ndayigufashamo urabona abantu b'abagabo burya baganira mu buryo bworoshye hari ikintu yambwira ukumva ko atakimbwira hari n'icyo yanisha ugomba akunda gufasha gusa sinzi nimba bitari bungireho ingaruka ariko ndakora uko nshoboye bigufashemo nk'umuntu dukorana nkurikije mbese twabanye ukuntu tubanye wagiye ugira nyine ibintu by'ibibazo byinshi cyane byinshi ariko koko ku buryo nanjye kumbwira ngo ngufashe ntabwo cyaba ari ikibazo pe ibyo bintu ndabigufashamo sibyo kandi humura humura iby'isi ni iby'isi ukumva umuntu ntabwo amenya umunsi w'ejo ntumenye uw'ejo bundi ariko umunsi urimo nyine uguha icyerekezo cy'ibyo uri bugenderemo urumvaga nanjye biba byanyubiye nta mugabo w'inshuti ye nzi nta musore ngo mvuge ngo namugisha inama niyo mpamvu mfashe umwanzuro ndavuga nti byibuze wowe ushobora no kumwihererana kuri biro cyangwa n'ahandi hantu ukavuga ko umushaka ukamwagana uko mutsinda ubu nsigaye mbona yigunze atavuga ni ikihe kibazo cy'abagenzi buriya nta bashuti bawe bandi wowe ugira nyine ujya ubona bagerageza gukomunikana nawe nta muntu n'umwe uri hafi y'umugabo wanjye nta n'umwe ntawe ko numva yigize akaraka mu rugo nta muntu n'umwe ushobora kudusura werekeye kuri koteje kereka famiye kandi urumva abiwanyu se bo baraza abiwacu se ubu ntitangiye kubwira abantu b'iwacu ngo umugabo ameze uko kandi urabona bari abantu bose bagiye bajya muri biro bagiye kumureba ni kubera bizinesi nyine uriya mugabo agira amahane suzi uribuka igihe ugira ibyago nanjye namusabye uruhushya ngo ugende gutya icyegeza kuntabara amurira inzira ku murima na buriya rigatwara twanyara amafaranga yankase urikumva uretse nk'ubu ngubu n'ubundi tuba dutangiye kumenyerana tuganira niyo mpamvu nanjye nari nkwemere nze kuza kugufasha icyo kibazo sibyo kandi wowe humura akurimo amezi angahe anyishyura neza pe ariko ntabwo nyine uburyo dukorana ni nko guhanga gusa kubera ko ngiye mbanza ikintu cyanzanye mba ngomba kugira uko kwihangana witurize tuzane ko ameza rimwe aza yasetse ubundi ukabona yarakaye ujye umutwara kuri nari ubyihangane ntabwo kubona akazi muri iyi minsi byoroshye ukihangane nanjye sinkubeshye pe ubwo nari nyirangije kwiga maze igihe ndi umushomeri nyifatisha akazi urumva nyine ibibazo byose ugerageje nyine kunyuramo nyine sinzi ukuntu wabyita gusa ndagufasha icyo kintu kumva ngerageze tubivuganeho nyine nk'abantu b'abagabo nanjye ntabwo mbona nk'umukozi ndakeka ko ataba mbona nk'umukozi cyane azi ko ndi umuntu w'umugabo sibyo wowe humura ugende ujye mu rugo utuze nyine kandi wumve ko nta kibazo ufite ndakwiye kwihangana ni cyo cyakinzanye hagati aho nyine naguhaye agafanta kanjye wakanze wayifata se ngombwa nari ku butanu ubwo nyine tuzakanwa neza utari muri stress ni cyo cyagenzaga nari kamugeze ku muryango ntakundi urabona wateye ku muhanda neza ntabwo ku muhanda kugira ngo udufaranga umeheza hari ikintu dukora wabonye ko nanjye nari umusore nyine usuzuguritse amafaranga atungirira umuntu niyo atarengeje niyo ijana umbwira ngo wanshaka agahana amahoro se rwose urabizi maze iminsi
mbigusaba nangaga kuba nakubwirira ku kazi burya nkuko ari wabimbwiye ati ku kazi akazi aba ari akazi mba ngomba kureba icyangombwa ariko nta cyatuma utambwira n'ubundi se ko iyo abantu kenshi duhurira uramamagaye ngira ngo wenda ni nk'ibyago wagize cyangwa ikindi kibazo wihere nyine udashaka kuvugira mu kazi buriya ni uko tutaba dushaka kubivuga ariko igihe kimwe n'ababosi buriya turabatera kandi no kandi nyine nta kibazo no kukubwira ati uze hano ufite ikibazo nyine ntabwo nari kwanga gukura umukore umukozi wanjye kandi mba ngomba gutega amatwi abantu ahubwo nari nihutaga sinzi niba wenda wacu nguze uburyo umwete nkagenda nanjye ni iminota mike nagusabye kuba wemeye kuza akazi wanjye ibyo byonyine n'iby'agaciro ndagushimiye kabisa ni igitekerezo nari nagize ikindi kibazo Cynthia nako umugore wawe muri makeya urabona iyo dukorana hariya tuba tuganira rimwe na rimwe ubona akaba yakubwira nk'ikibazo afite ariko yari yabashije kumbwira ko mu rugo bitameze neza kubera ko ari nde ubikubwira umugore wawe umugore wanjye akubwira yuko mu rugo iwanjye bitameze neza njye nawe hanyuma yambwiye ati kubera ko urabona igihe maze nkorera hariya iwawe fata neza tukabasha gusabana akabona ko turi inshuti cyane ambwira ati wowe kubera ko uri inshuti y'umugabo wanjye ushobora kumfasha iyo serivisi ukamumbariza ko nyine mu rugo ikibazo cyaba gihari ujye ati n'icyo wampamagariye wamvaniye mu kazi nzira no kumva bose buriya reka mbwire uzi ko buriya iyo turi gukorana hariya mu kazi umukozi umwe atameze neza usura n'umukozi wanjye cyangwa n'umugore wanjye n'umusaza ajya afata iby'akazi biba biri ku ruhande n'uburyo umufata ari mu rugo ntabwo agombye kubihuza n'iki n'akazi kandi ikindi ntabwo nkeka ko umugore wanjye afite ubushobozi bwo kuza kundegera kuba uri umukore umukozi wanjye ntabwo ari ukurega pe ntacyo reka nakumvise nyuma y'ibyo byose yakubwiye icyo ushaka kumbwira n'iki muri makeya nyine wabimbwiye numva ko yabikubwiye ariko si kujya n'ubusi numva point sinzi ko nabivugamo ariko byibura uriya mwana w'umukobwa mbona ngiye yitonda nawe mbona uri umuntu w'umupapa umeze neza kabisa utagakwiye nyine kugirana ikibazo n'uriya mwana w'umukobwa njyewe se nigeze nkubwira ko hari ikibazo mfitanye nabo warumva waransanga mu kazi mfite stress waransanga mu kazi mfite ibibazo cyangwa umugore wanjye yari yaza nkubwira ko anesheje umutwe ese ibibazo agira ngiye ntagira ni ibihe bose buriya umuntu abwiye ageze ikibazo ku muntu yisanzuraho cyane mbese nyine umugore wanjye asigaye kwisanzuraho asigaye kwisanzuraho kundusha ntabwo ari ibyo anyisanzuraho mu buryo bw'abantu umugabo usigaye umberaho nari mba rero nkubwira ikindi gihe uzamamagara ufite ibintu bizima byo kugira gute byo kumbwira naho ibintu by'ubushajwa ujya wibuka yuko uri umuki uri umukozi wanjye bakajya unyinjira mu buzima ariko ntabwo ari kukubwira ngo ubuzima bwose ikindi gihe ntuzansuzugure ibindi nshaka kukubwira kandi by'ingenzi nyinshi ntabwo wabimbwira duhuriye ahandi hantu cyangwa se nimba tukabona ko ngo uhamagara se nkumva udashaka kuvugana kubigenza mba ni mu kazi se ujya wanyangurana akazi nkagurane koro niyo mpamvu rero mfashe umwanzuro wo kuza hano tugende hanze basi tuvuganireyo tuvuganireyo ok ngambwira ibyo umbwira vuba guki nizeye ko uri kwikinira ndatwite niki kindi cyaba kizanye hano cyihutirwa twite inda yande undi muntu uhura nawe wundi utari uwa wundi sikuri wasaze none se niki gikomeza yuko umwana ari uwawe tuvuye nyine kuri njye twahuye gusa se nakumenye n'abandi mwahuye nawe
ashize igihe kinini atagiye nawe duhura ntabwo ibintu byose nabiretse kubera wowe ndetse kuri kwikinira ariko ntabwo ndi gukina nabyumvise ngo nyine usubire kugenda umwanzuro wawe umwanzuro w'ikizi ibyo wenda sinzi niba ari wenda niba koko natwite ari ukuri cyangwa ari ibyo gushaka amafaranga ariko niba ukeneye amafaranga asohoka ndagakora amafaranga iyo nyashaka urayanywa ikinzanye ahantu ko kuba ko ntwite nizi ko kwikinira cyangwa se wenda wabonye ubushyu wabuze uwo ugerekaho iyo ndurangije uza kuyingerekaho kubera iki ntimugerekaho ni iki naba nabuze gituma mugerekaho iyo ibyo nshaka kuba wabimpaye kuko utari kumva icyo ndi kukubwira ko ari ukuri ubwo ubundi uri umwana bigezeho ngo ku buryo uza kumbwira ngo uratwite ibyo si ngira ngo nibaze wakwikemura wowe gute mbikemura ko ntarabikoze njyenyine ubuzima bwo kuvuga uzi ko umugore wanjye bimenyera nicyo nako nanjye ndamugaye kandi nkwita inda yawe ibyo ukunze kubivuga ngo mbese biramfasha oke sawa ngenda mu rugo turaza kuvugana kuri fone ndaza kuduhamagara njyewe oke sawa kandi muzatuma ngaruka ku bw'icyo kibazo gito Kado! Ako bari abantu basota igipangu imiryango ibifunguye imfunguzo barazibatije bigenda gute ku buryo umuntu yinjira akarinda agera muri salon utarabimenya kandi nsigaye mbona ufite ibinyugunyugu mu mutwe njye ku munsi umwe nagukosoye wowe mese kabiri kangana ntugambire nawe mbikubwiye sinakubwiye ntukagire umuntu ufungurira hano tudafitanye gahunda ntigeze nkumenyesha utari hano muri urugo uretse umugore wanjye bavugana iki se wigeze wumva mvugana nabo ngewe none babaza bakanakubwira yuko nabahaye televiziyo bazaza bahiterura bagenda ukabije ubucucu mu mutwe cyangwa umbwire nkwirukane ngire gute nza n'undi ariko mu byo mvuga cyangwa nakubwiye ntukagire umuntu ugira gute wongera gufungurira hano cyangwa si wowe kandi agarutse mu byo sawa ugenda Bose ni bityo kandi kumenya se ubuze uyu munara mukuru umeze gute ntabirenze tu ni ibiki se kujana izi saha bose hari umuntu wakurakaje mbwira ikikuza nyacyo bimeze nabi narinje kwaka amafaranga ntushobora no kureba gutyo umuntu mu maso umenye niba ari muri mudu gutanga amafaranga cyangwa atari muri mudu nzima ubwo urumva ibyo ari byo wakanyakirije wowe rega bosi bosi se bosi bosi iki hari igihe umuntu aba afite ibibazo kandi akabona nawe none se uragira ngo njye kwa none urandebye njye ubona nta bibazo mfite ntabwo mfite amafaranga ufite amafaranga abantu benshi bafite amafaranga cyangwa ko ngenzi imbere yabo nkaza nkaba n'ingofero ubundebera mu ngofero ufite agasuzuguro ya mafaranga zibaye baturimo nabo nyose nyaza nyinegereza kumemba none kandi urabizi ko mfite ikibazo cyo kwishyura inzu ko nakubwiye yuko amafaranga ku banyafite ndeyo afite si byo kandi ntabwo muri abantu ugomba kwishyura gutya ngo ndabishyura ngo itariki yageze ujye mwitonda aho amafaranga Mariso bose we ntabwo urabona yuko ngombye kuza njyenyine sinzane wa musore kugira ngo basi ugiye ukuntu ngenza urawa tube tube tumupoesheje ho gakenya aka kanya nta mafaranga mfite si byo rero ugenda utuze wicare mu rugo utuze amafaranga ndaza kuba gushakira nyaguye gerageza ndebe biri mu make rwose ako kunyumva cyangwa bose ndakumva sawa rero nibyo bose ndabona biri gutinda rero bigeze ubona nzakubita ababaza kandi ababaza ndazi kuri wowe ukundira ubwoba se ntabwo nagutera ubwoba kuko ntabwo wabugira imbere yanjye ariko ndi kukumenyesha nanagusaba basi umfashije
usurabizi twakuranye neza kandi gusigaye ugezeho nawe umbwira ngo ngewe kandi twagutanze muri uyu mukino mwana cyo witonje amagambo umbwira bose ndabize wambonye nkene kandi akazi ndagashoboye nari nabanje bakabakarabananira kandi mukora n'umutima mwiza kugira ngo umwe amafaranga none rero niwe amafaranga atari kuboneka bose nzamena amabanga se rega ntabwo mfite ubushobozi bwo kuza kugukoraho nk'uko abandi bakoraho kwakira umwana mu mutwe wibuke ko ndaka amabanga se ufite ayahe mbere urabona nta kintu na nyine amabanga wowe ufite ayahe amabanga wumbikiye ku buryo wazunkanga gutyo amaya amafaranga kuko twakoranye akazi neza tukira mu nzu kandi ndagukoraho bose ndagukoraho ubibone niyo ndakora akazi kanga kunyishyura bose urabizi muhaye amasaha abiri sinyiri no kusaba nonono kumenyesha ndabibwira umugore wawe nimba nawe nabona message kuri konti kandi noneho sinshaka igice ndayashaka yose wese sha ugezaho mama amasaha abiri sawa ndaje nyaguha ahubwo ari njyewe I don't know, I'm going to go to the car.